Aramupasa barayizamuka. Katurebe, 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 katurebe we. Sinabakinnyi. Kameramo. Reba aho wafatiye umupira, reba ahantu afatiye umupira. Ni uwacu ntabwo nakubonye. Ninjya kugukubitisha imoshi. Mugire vuba vuba, iminota yagiye. Jibu kuraho. Yego Jibu. Jibu ndagufana. Jibu. Bamwita umukinnyi bita Jibu. Yaje. Mutere mani. Barakungurira nta mama. Eh? Ndabura bikora none. Amanyigi. Ufata none ari mfashe gusa. Naza gutaha. Eh. Guco gusa wacika. Samutere. Uzi ko koko buriya. Naza kurgushira zino ntoki zino ntoki. Izi. Baja barabona Abanyaburayi aho bakiniye umupira Abanyaburayi. Do. Mana jya nuhurire zira nta. Oya, zana nkwere. Kuko nabyo muri kubivuga, ibyo muri kuvuga nabyo ndabyumva kandi ntabyo ngenda. Ariko igitego nigitsinda ndavuga. Leta avuga ngo go go. Nanjye ninyurize amasapa. Kurikira umupira. Ariko ntabwo ni baro, ni umupira w'ishashi. Aha ni kuhandika ngo samutererane umupira w'ishashi. Cyice. Hariho beza. Reba. Nabo baramubona. Cyice. Mugabo. Nasi we! Baragenda muri kubishyura. Samuterera mu cyobo. Muragenda murihanganya. Murahangana se si murahangana. Icya nyuma nicyo murakosoreraho. Manira. Ndabufasha ndakuzanira ijambo zanjye. Nta kibazo. Ufate hano gusa aha kuburyo intoki zitaragaragaramo. Dore rwose muterane. Uriya muntu uri kwaka umushyira. Wa mugabo ko nari nagukubita niyo mpamvu. 60 twihorere mani, bihorere. Kagera ngenda gusize mwa no kugutegereza. Samweli yarakaye. Bagiye kubamena, nta kibazo, nta kibazo. Rafiki bamushimuje. Ikipe y'Amavubi iratsinze ntari. Ariko reka abantu bari rarugura n'imanga. Ikibazo mfite kuba ntari gukina. Mukuramo umupira. Kuramo. Kuramo ibyarura. Nako kunyica sha. Wabyarura ifoke ariko. Wabikuramo iyo byarura ifoke. Wowe siko mwari muri yo mwana. Reba ahantu yatereye. Bari kumukingira, nta kibazo. Uzarakare Yari afite ikintu cyari kiri kwiruka. Kina Diane, kuraho ku kibuga cya Kaka. Kuraho. Reba kwaye, reba kwa wisanga. Reba kwa wisanga. Reba rafiki yambaye ikoti. Reba da. Ari kubavugira kuko nabi wabo sha. Ari kubavugira. Ari kubavugira ngo agende ntakunda. Baraje kurangira hariya hari igikombe. Nubwo niba uramanitse kuzanze mu rukuta. Oya. Oya. Mbese wakina amakosa yakuye, oya, amakosa yakuye yakuye bitewe na Njye nashaka wamvuna ndamwishyura. Uramvuna. Uramwishyura gute kandi Namwishyura, namwihambira. Njye nakwihambira wareka. Gukina bisaba tekinike. Kazakina ukagira tekinike. Bafite inyuma. Bana abo hepfo bafitemo ingaya. Baranganya bose. Nibabahereza yanyu mwitaho. Niba hajyamo iby'inkoni. Ayo muri yasa n'amara. Bagare Umva dore niyo dore uri kwiyongoza. Ariko wamushyiraho neza. Wamushyiraho neza. Shyiraho neza ariko. Aha, umva ari guswera. Afite uhama agakino. Afite uhama agakino. Wazifata. Mweza muri weho n'uyu. None se si uri kuvuga ushaka igiti neza. Yereke. Imanurira mu kirere pa. Berite nawe vuba. Kari kakubise umutwe ku giti. Ntureba. Dore umupira. Wakabonye. Aramupasi mbaragiza. Aramupasi cyane. Aramuma. Afasha. Urapfa. Kubita. Urashaka nimba utazagira ati Aba badudiri bava mu kibuga. Imbwa zitari gukina ntiziva mu kibuga. Iyo mwaje imbere mwava mu kibuga. Mbere nta muntu uriye ikibuga. Hariya se hari umuntu uhari. Mwasigara inyuma. Wowe. Rekera aho mwe.